Mwe kaze none kuri Bahati Life TV. Uno wa mwanya mwiza mumenyereye tugeze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dohote ubuvuga. Gira nti ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza ariko mbere byose banje gushima abantu mwese mukomeza kudukurikira bari mu bice byose by'isi. Abanyeshuri banje namwe ho muri bose mu mpande zose z'isi karibu ikaze. Wafu wanyu Dohote yagarutse abazana ibyigisho byiza. Reka dukomeze nanone dukomeza abantu benshi ibintu byo mu rugo cyangwa se ubuzima bw'urugo bitarimo bugenda neza. By'umwihariko abafite ibibazo mu bijyanye no gutera akabariro. Ngira ngo ni ibibazo bikomeye kandi ngira ngo buri muntu wese ahe agaciro. Abagabo abagore bafite ibi bibazo ariko byanze bikunze umuntu wese ufite iki kibazo kandi akifuza gukira arakira. Ntabwo ari ibintu bihambaye ku buryo bitakira. Inama ushobora guhabwa imirire yawe uyitayeho byanze bikunze ubasha kugira ubuzima bwiza mu bijyanye n'amabanga y'urugo. Ariko abantu batabiha agaciro baba bapinze ubu umuntu ari kuvuga nk'ibi ngibi mbese bakumva ko ari nk'inka cyangwa se isi iguye cyangwa se ijuru riguye hasi. Nshuti zanjye nagira ngo mbibutse neza yuko ibintu byose bijyanye no gutera akabariro ni itegeko ry'Imana. Bivuze rero ngo ni ngombwa ko abantu bishyiramo yuko kubyiga ni nkuko wajya kwiga imibare, nkuko wajya kwiga chemistry, nkuko wajya kwiga physics, nkuko wajya kwiga business. Ibintu byose mu buzima umuntu yabyiga kandi iyo ubyize ubikunze ni ukuri bikugira umumaro. Kugira ngo rero namwe uyu munsi reka tube hamwe muhawe ikaze abantu mwese muri mu bice byose by'isi aho muri hose. Imana ikomeze kubaha umugisha kandi abakomeza kudukorera share, abakora subscribe, abantu baduha like bose muduha n'amakoments atandukanye mutubaza ibibazo n'ukuri n'imbaraga kugira ngo ibi byigisho bikomeze bijya mbere. Kandi none mbibutsa neza yuko ukora videos uploadinga video kabiri mu cyumweru, ubwo ni lundi cyangwa Monday wa mbere na vendredi cyangwa se Friday kuwa gatanu cyangwa kuwa nyuma w'isato kwa Adventist w'umunsi wa karindwi. Ubivuze rero ngo abakunzi bacu iyo minsi nibwo dutegura amavideo. Ubwo rero ntabwo twifuza kubarambira, reka dutangire. Ubushize twarebye impamvu zituma abagabo bikinisha kandi banubatse. Nubwo n'abasore twabivuzeho gato ko bikinisha, ariko uyu munsi tugiye kureba impamvu cyangwa se abo bantu bamaze gutangira ikintu cyo kwikinisha. Ese ingaruka ni izihe? Ngira ngo umuntu wambajije iki kibazo ubushize tumaze kwiga icyo cyigisho cy'abagabo bikinisha babubatse, akambwira ati none dutegurire n'ingaruka ndetse n'ibyo umuntu yakora kugira ngo akire iki kintu. Ubwo rero ndaje gusubiza ibyo bibazo uyu munsi ariko mpereye ku icyo kintu cyo kuzana ingaruka zikomeye cyane umuntu ukinisha ahura nazo. Uko nabivugaga gutera akabariro ni itegeko ry'Imana, ariko kwikinisha ntabwo ari itegeko ry'Imana. Impamvu bigira n'ingaruka. Umuntu yarimo gutera akabariro bisanzwe ari kumwe n'undi muntu akunda. Uretse ko n'isi imaze kugera aharenga, harimo n'abantu batera akabariro n'abantu badakunda. Ariko ubundi iki ni ikintu kigomba gukorwa nk'igikorwa cy'urukundo. Uburyo umuntu atera akabariro n'uwundi mugenzi we bakundana baganiramo ni ibintu bibasha gufasha bikaruhura umubiri wose muri rusange. Ndetse abahanga bagaragaza neza yuko igikorwa cyo gutera akabariro kigenze neza kibasha gutuma umuntu akira stress, mbese ahorana umunezero iteka, umunezero urambye. Cyane ko no gutera akabariro abagira ngo ageze ku byishimo ubu barimo gukorana icyo gikorwa. Ariko noneho mu kinyuranyo umuntu wese urimo kwikinisha we abarimo yikunda. Urukundo rwa wenyine ariyo mpamvu n'imbaraga byose abikoresha bifite ingaruka ku buzima bwe, ku buzima bw'uwo babana cyangwa se bw'uwo bazabana no ku buzima bwa sosiyete muri rusange. Niyo mpamvu ugira ngo mube maso kandi mukurikire bitangiranye dushozanye uraza kubona yuko utagiye amaramasa. Ikintu cya mbere kwikinisha nk'ingaruka. Umuntu wikinishije inshuro imwe buriya abari mu ishuri ryo kuyagute kuzaba umuntu uyoborwa nabyo, umubiri ukamutegeka.
hari abantu nk'uko twabibonye ubushize abasha kwikinisha buri munsi cyangwa se kabiri inshuro zirenze ebyiri mu munsi. Ibyo rero ni ibintu birenze. Niyo mpamvu rero inshuti zanjye ngira ngo mugarukire hafi. Ibintu byose tugiye kuvuga tugiye kwifashisha abadokiteri, umudokiteri umwe nk'uko nkunda kumuvugaho, Dr Gilbert Bujaude, ni umusexologue. Turebe n'undi ufite uburambe mu kumenya ibibazo by'abagabo cyangwa se ibibazo abagabo bahura nabyo. Ubwo ni professeur wo muri Université ya Illinois du Sud muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni professeur Tobias S. Kohler. Ni umuprofesseur yigisha mu ishuri y'ubuganga aho muri iyo Université ya Illinois. Ubwo rero hari ibintu byinshi bagiye bavuga. Ikintu cya mbere none bavuzeho, bagaragaza neza ko mu bushakashatsi bwabo superme cyangwa se amatembabuzi cyangwa se aya masohoro abarimo intangagabo, abafite n'ibindi bintu byubaka bifashije umubiri w'umuntu. Nazo ubwazo izo superme zibamo amaproteine, zikabamo isukari, zikabamo imyunyungugu tuvuga nka phosphore, calcium, hakabamo za enzyme. Mbese zigomba, kuko urumva amaspermatozoide n'utugirangingo cyangwa se n'utunyabuzima, ni ngombwa yuko tuba dufite ibyo bintu byose dukeneye kugira ngo tubeho. Ubwo rero iyo umuntu yikinisha inshuro zirenze imwe ku munsi cyangwa buri munsi, hari amasperme asohoka aba ari izo ntungamubiri. Uko urushaho kwikinisha ugasohora izo superme nyinshi, bivuze ngo izo ntungamubiri nyinshi zirasohoka. Ubwo rero kandi iyo zasohotse, dufate nk'urugero nka calcium nyinshi yasohotse, ubwo ikintu izaza gutuma calcium tuzi neza yuko ari umunyu ukomeza amagufa, ugugira ikibazo mu magufa, abasha kukurya ahantu hose hari gufa, mu ngingo hose ugomba kumererwa nabi. Ikindi kintu nanone, umuntu ukunda kwikinisha ibi byishimo umuntu aba yitera bya buri kanya, uko urushaho kuzamura ya misemburo twabonye, misemburo hormone sexuelle, iyo zibaye nyinshi mu mubiri hari ikintu byangiza. Hari ikintu kimwe ushobora guhura nacyo, iyo zabaye nyinshi zijya kuzangiza uturiya twenge tw'imisatsi. Bivuze rero ngo umugabo ukunda kwikinisha abasha kugira ikibazo cy'imisatsi ipfukagurika, ndetse kugeza n'igihe yabasha kugira n'uruhara. Dore bivuze ngo si ibintu byiza. Iriya misemburo nanone twabonye yuko irwanya stress. Iyo misemburo iyo iza ari myinshi, aho kugira ngo ugize stress, noneho ibaye indengakamere, ubasha guhura na stress. Ubasha nanone kubura ubwenge, guta ubwenge, cyangwa se perte de mémoire mu Fransa. Ntujye wibuka, ntugire concentration mu kazi kawe, ntugire concentration mu bintu byose utekereza, n'imishinga yawe yose nta na kimwe bigira, kuko nta concentration ufite. Bivuze rero ngo ibintu byo kwikinisha kenshi gashoboka n'inshuti zanjye ni ibintu bibasha kukwangiza. Ntabwo ari byo gusa, abari abagabo, ari abadokiteri, ibindi bintu bavugaho. Kandi nanone umuntu ukunda kwikinisha kenshi gashoboka, kuko iyo umuntu yikinisha ni urugingo rwe aba akorakora, mbese aribo yizamurira ibyishimo kugira ngo aze kugera kuri ejaculation. Uko urushaho gukora kuri iyo myanya y'ibanga yawe, igihe kiragira amamikweze arimo imbere atuma ugira sensibilité cyangwa se ugira excitation ngo wumve unezera iki gikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina, irapfa. Ntiyongere gutuma ugira sensation n'imwe, nta kintu wongera kumva. Ubwo rero bivuze neza yuko izo sensation zidahari ushobora kugira erection. Kandi nanone buriya iyo biriya bintu bihora bibaho, amaraso kugira ngo ugire ubushake bwo gutera akabariro, amaraso aratembera muri iyo myanya y'ibanga. Ubwo rero bivuze ngo kuko nta bushake, n'amaraso ntiyongera gutembera. Bivuze rero ngo ushobora guhita uhinduka impuissant cyangwa impotent mu rurimi rw'icyongereza, ntongere gushobora gutera akabariro. Waba wanagateye ntugere ku byishimo, ntugere kuri ejaculation, cyangwa se ntugere kuri orgasme. Orgasme ni bya byishimo bya nyuma by'indunduro umuntu yamaze gutera akabariro ageramo. Ibyo byose rero ni ikibazo ko uba urimo
kwiyangiza wowe ubwawe. Iyo uri umusore ibi byose bikugeraho. Iyo wubatse wangiza n'uwo mwashakanye, kuko nimba utagifite ubushake kumufasha uragira ngo se ibintu biri bugende neza. Nta kintu yakora kugira ngo kuzamurira ibyishimo. Ubwo bivuze ngo aho kugira ngo mugende mwegerana ugenda urushaho kwigirayo kure yiwe. Ubwo urumva imyiryane izatage ize mu rugo. Bivuze rero ngo ni ikibazo gikomeye cyane kubaho noneho muburiho mu buzima bw'urugo muhuzwa no kurya, muhuzwa n'ibindi bintu byo gushaka amafaranga, ariko iki gikorwa kikaba kitarimo gikorwa. Ni ibibazo bikomeye cyane. Niba ngira ngo umugabo nkurikiye abihe agaciro. Menya neza yuko uko nguko urushaho gukora icyo kintu witwaje ngo wenda umudamu wawe ntawe uhari, witwaje ngo uwo mudamu wawe se aranahari mwarakaranyije, ukavuga uti sikiwe n'ubundi reka nifashe, byanze bikunze birakugiraho ingaruka nyuma. Ariko nanone ngaruka ku badamu, mu gihe ufite ikibazo n'umugabo ni ngombwa yuko mugikemura mbere yuko izuba rirenga, kuko byanze bikunze twabonye neza yuko ubushize abantu bahanga bagiye babivugaho umugabo kugira ngo agire ubuzima bwiza nuko abasha gutera akariho ibihe byinshi bishoboka, nibura inshuro 21 mu kwezi. Ubwo rero bishatse kuvuga neza yuko niba atakubona arajya kwikinisha, cyangwa se mo kimwe niba atinya no kwikinisha ku ngaruka zabyo ajya kuguca inyuma, kandi ntuzamurenganye nyine kuko ntabwo akubona nyine yakubuze. Bivuze rero utangiye kwirinda biruta kwivuza. Ni ngombwa yuko mwegerana, umutware wawe nawe mwegerana kugira ngo murushe kugenda mutandukana kubera kino kintu kitarimo gikorwa neza. Nimba umutware wawe umurwayi akabasha kwikinisha, inshuti yanjye umugabo biraguye, ariko aracyariho ibyiringiro uko ibyigiro tugiye kwiga. Ubu niba turimo kwiga ingaruka z'ibi bintu, tuzabasha no kwiga ukuntu umuntu yakira ibi bintu. Ibitabo byinshi birahari bivuga neza, tuzabasha kugenda tubivugaho kugira ngo umuntu afashwe, ndetse n'ibitabo by'imirire ubicyo umuntu ushaka kurya kugira ngo abashe kugira ubuzima buzima, none abasha no kwikontrola. Ubwo rero ni ukuvuga ngo umuntu wese ukora kino kintu cyo kwikinisha abura na control, yo twita self control cyangwa control de soi. Umuntu udafite control de soi abasha no kubura confidence. Self confidence iragenda cyangwa estime de soi ikabura burundu. Urumva niba ubasha kuba uwubatse noneho niho ruzingiye, urubatse kumwe n'umuntu muratangiye igikorwa ukibura, ubwo se urumva wowe nta kizere uzongera kwigirira. Niyo mpamvu rero muri societe uzajya uhagarara utameze wumva ko utari umugabo wuzuye. Tutizangiye kwirinda biruta kwivuza mu gihe bisubiremo. Ni ngombwa yuko mpa agaciro bino bintu mukamenya neza yuko ukomeza ukora ibi bintu nta kintu bikumarira, birakumara akanya gatoya, ariko mu gihe kirambye ni ibintu bibasha kugukorera ishyano. Ubwo rero inshuti zanjye mube hafi kugira ngo ibi bintu mubihe agaciro. Nongere mbisubiremo, umuntu wikinisha azamura urukundo yikunda, akareka gukunda umugore we cyangwa se mugenzi we babana. Kandi ubundi nyine kuko igikorwa cy'urukundo iyo urushaho kwikunda ukikorera, bivuze ko mugenzi wa nyine ntabwo uri bumukunde. Ubwo rero inshuti zanjye ngira ngo nibyo nabashe kubona muri makeya bibasha kwangiza umuntu wese ukora kino gikorwa kigayitse. Ni itegeko ry'Imana riba ririmo kwicwa, nubwo wenda abahanga bamwe nabo bagiye bavuga ko nta kintu bitwaye muri ako kanya, ariko mu gihe birambye ibi byose biraza. Umuntu uzasanga afite ama stress, umuntu uzasanga adasinzira kubera kino kintu, ubwo urumva biba byageze kure. Uzasanga umuntu ibintu byose mu buzima bwe bitarimo kugenda neza, indwara zo hato na hato zikaza kuko umubiri wawe nta mbaraga ugifite. Bivuze rero inshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu wabasha kumbwira cy'ingaruka zo kwikinisha wowe waba uzi warasomye hirya no hino, cyangwa se nk'ubuhamya waduha mu byakubayeho? Nyandikira muri comment. Niba bifite hari ikintu kubwiye kora like, kandi bwo kuyisangiza inshuti n'abavandimwe kugira ngo turusheho gusangira ibi byiza. Ubwo ukora subscribe niba uri mushya kuri iyi channel, kandi ukanda no kukazogera kugira ngo video zijye zikugeraho mu buryo bwihuse. Igiciro kwana namwe ubona ngende hote uwimwe naho ubutaha muri video ikurikira. Ciao ciao.